ngo Rusi aramusubiza ati winyingingira kugusiga no gusubirayo ngo ne kugukurikira, kuko aho uzajya ariho nzajya, kandi aho uzarara ariho nzarara. Ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye, Imana yawe niyo izaba Imana yanjye. Aho uzagwa niho nzagwa bahampambe. Nihagira ikizantandukanya nawe atari urupfu, Uwiteka azabimpore ndetse bikabije. Ngo abonye yuko amaramaje kujyana nawe, arorera kubimubwira. Amen. Ndetse nyirabukwe yarashaje, ariko ngo aravuga ngo wingingira kugusiga, nzagumana nawe, nzagendana nawe. Ndabwira umudamu uwamenye Imana ngo ibirushya byose byaba biriho ntureke Imana, ugumane n'Imana, umaramaze kugendana n'Imana, kuko ubu nta handi haba amahoro, nta handi haba umunezero, nta handi haba ibyishimo uretse muri iyo Mana. Iyo Mana narayibonye ngewe, simvuga ngo nayibonye n'amaso nayikozeho cyangwa nagize, ariko nabonye imirimo yayo bituma mvuga nturi Imana. Petero niwe wavuze ngo se ngo twakuvaho tukajya hehe, ko ari ufite amagambo y'ubugingo. Nanjye narayibonye, nabonye. Ndibuka igihe kimwe narindi nigaga mu Rwanda, nigaga segondere, nuko ubwo nari ndi kujya ku ishuri turagenda, nayo mfite agakapu. Urazi icyo gihe ntabwo twebwe twagiraga tuno dusakoshi dutoye umuntu agendana, icyo gikapu cyanjye yari yatwaye. Nuko rero uwo mukecuru ubwo nyine byaragahinda, kubera ko nahise ngenda ndamubwira ni igikapu ni icyanjye, ariko ngo n'umukobwa we kandi ni ku musozi yari atuyeho. Urumva abantu barabibonye ko nyine umukobwa we yari yibye. Nuko umukobwa rero ndamubwira ni ibyanjye, arambwira ngo mbwira, atangira kujya impaka. Ndababwira nimurebe mu gikapu murasangamo ibi n'ibi n'ibi n'ibi. Bafunguye basanga nibyo, igikapu barakimba. Harimo bimwe yari yakuyemo amafaranga, bimwe yari yabisize mu rugo. Ndamubwira nti kuba Imana gusa iyumvise gusenga kwanjye ikaba inkoreye iki gitangaza nkabibona, ibindi byose byasigaye nta kibazo. Ntigira nkubwire ngo ntucike intege. Imana usenga niba uyubaha mu gihe gikwiriye, izakwereka kugira neza kwayo, izakwereka ukuboko kwayo. Imana rero tugenda tuyibona mu bitangaza, bigatuma wumva uvuga uti iyi Mana nayibonye kirya gihe, n'ubu ngubu nayibona. Ntucike intege rero, yabanye nawe muri biriya, izakomeza kubana nawe no mu bisigaye. Nawe ufite aho wayibonye, ufite igitangaza yagukorera, avuga uti iyi ni Imana. Kuko umwuka wera iyo uwufite arakuyobora, arakuneshereza, arakwigisha. Wajya kunyura inzira itariyo akagukangura, akakubwira ati rehoya nyura ahangaha, iyi niyo nzira. Iteka kugire neza, agukomeze. Twongeye kubasuhuza cyane mu izina rya Yesu. Imana ibaho umugisha, mwebwe tukiri kumwe, mwebwe dukomezanye, dutyazanya, dusengerana, tugirane inama mu bo twamaze kujya kontakita cyangwa se abandi muzaza nyuma. Imana ibaho umugisha. Nongera bashimira kandi mwebwe mwakoze abonoma cyangwa subscribe cyangwa kwiyandikisha kuri iyi site. Imana ibaho umugisha mwinshi utagabanije. Hari umwe uherutse kumbaza ngo se ngo umaze kugira abantu bangahe? Ndamubwira nti baracyari mu 100. Bavuga ati ni bake, ariko njyewe ntabwo mbona ko baba ari bakeya. Mubare sintekereza ko ari wowe ingenzi cyane, ahubwo nzi ko icy'ingenzi cyane ni uko twumva tugashyira mu bikorwa. Turamutse abo turi kumwe dukomezanya munsi ku munsi, tugashaka uko twubaha Imana, tugashaka uko tuyoborwa n'umwuka wera, tugashaka uko twumvira ijambo ry'Imana, ntekereza ko ari iby'igiciro cyinshi. Mwe mwabikoze rero, mwe turi kumwe, vraiment mbivanye ku mutima ndabashimiye, kandi nizera ko aho tutaragera tuzahagera. Niringira ko ibyo tutarageraho tuzabigeraho, niringira ko hari ibisubizo tutarabona tuzabona, hari ibyo tutaramenya tuzamenya, kandi Imana ibaho umugisha mwese. Ndasuhuza mwebwe muri mu gihugu cya Finland, kuko ariho
mbarizwa mu mujyi wa Vasa. Abahatuye ndabasuhuje, abari muri Finland hose, mu yindi mijyi itandukanye, Imana ibaho umugisha. Abari i Burayi mu bindi bihugu, Imana ibaho umugisha. Hari abari muri Sweden tujya tuvugana, hari abari mu yindi migabane, muri Amerika, muri Canada, muri Australia, hari benshi tugiye tuvugana bari muri Afurika, mu Burundi cyane cyane no mu Rwanda ndetse n'ahandi. Ndabasuhuje mwese, Imana ibaho umugisha. Kandi namwe mugiye mukora commentaire mukatugira inama, mukatubwira ibyo twabashakira, ibyo tutazi, ibyo ngewe ntazi personnellement, nashakisha amakuru, kuko dufite aho twize ishuri rya Bibiliya mu Faransa, dufite abarimu rero batwigishije. Ntekereza ko icyo wumva utasobanukiwe muri uru rugendo, kuko hari uwundi ukizi. Ubwo rero niba ari icyo ushaka twagushakira, waza twandikira kuri iyo site ya YouTube Urugi Rukinguye, cyangwa se ukaduha kontakte zawe ukazandika, noneho twebwe tukagukontakta. Mu minsi iri imbere turashyiraho email n'izindi kontakte kugira ngo bizajye birushaho koroha. Imana ibaho umugisha. Rero ndimo ndabakangurira ko mu minsi iri imbere tugiye kujya dufata igihe gihagije cyo gusenga, dusaba Imana ngo twuzuze Umwuka Wera, kuko Yesu ajya gusubira mu ijuru wavuze ngo cyakora muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nabamanukira. Ngira ngo mbakangure rero ko mu minsi iri imbere tugiye kujya dufata igihe cyo gusenga, kugira ngo dusabe Umwuka Wera aze abe mu ruhande rwacu, atuyobore, kuko iyo Umwuka Wera akuyoboye uranesha ibyo wabonaga ko bikunesha, urabinesha. Ngeze kubaha ubuhamya ko ngewe hari igihe namvaga imbaraga Umwuka mubunjeho, kumva afite umunabi buri gihe, ariko nza kuhishurirwa ko ari umwuka mubi washaka kunzaho, nuko ndasenga ndawirukana. Kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo murwanye Satani nawe azabahunga. Ubwo rero ndiho ndabategura ngo mumfashe gushaka abandi tuzafata igihe. Wowe ufite inzara n'inyota byo kubatizwa mu Mwuka Wera, bwo kuvuga ati nanjye izo mbaraga z'Umwuka Wera ndazikeneye, kuyoborwa n'Umwuka Wera ndabikeneye. Wowe ufite ibintu byajyaga bikunesha, wenda n'ibyaha runaka wananiwe kunesha, wenda ni ibintu bitandukanye, ni ibyaha bitandukanye bikugora ushaka kureka ariko ukabura imbaraga zibireka, turakurarika ngo turi gushaka, tuzagenda tubamenyesha. Tugire igihe cyo gusenga, tujye tugira igihe cyo gusenga, dusaba Umwuka Wera, tubatizwe mu Mwuka Wera, tuvuge indimi nshya, kandi izo aduhe n'impano ze kugira ngo tumukorere. Icyo nagira ngo rero nkurarikire kandi ngusaba ngufashe kurarika n'abandi, tuzajye tugifata igihe cyo gusenga, kuko narategereje ndareba mbona abigisha turi benshi, ariko abatoza abantu gusenga mbona turi bake. Kwigisha ni byiza, kandi ijambo ry'Imana riranabitubwira ngo ubwoko bwanjye burimbuwe no kutamenya, kumenya ni byiza, ariko tubyongereho no kwitoza gusenga, kuko nzi ko gusenga ari ikintu kiruhije, kirushya buri wese. Ni ngombwa rero kwishyiramo imbaraga kugira ngo tubashe kubyitoza kandi tubigereho. Imana ibaho umugisha. Rero harimo bamwe bagenda banyandikira bakambwira bati ubu kuri iki gihe ni ukunyuzaho message ngufiya. Abantu dusigaye tumenyereye kurya ibiryo byihuta, kujya muri za kebab cyangwa za hesburger, hamburger, ukarya amafiriti n'ibiki byose byihuta. Nuko nibyo mbese niyo si dusohoyemo nta kundi twabigenza. Ariko mbashimira mwebwe mubasha gukurikira n'inyigisho zijya kuba ndende, ariko kandi nanjye ntago nzajya mbatindira, tuzajya twihutisha kugira ngo mukomeze gahunda zanyu, twe kuba twarira igihe. Ariko kandi n'inyigisho ndende nazo ni byiza. Burya hari ibiryo nandiho ndumva umugabo wigishaga imirire, ukuntu umuntu mbese yarya intungamubiri, ukubaka umubiri, arimo avuga ngo
purisi umuntu arya biriya biryo akacanga cyane bisa nkaho mbese byegera kuba natirere, byegera kuba bitaranyuze mu mamashine cyane. purisi uwo muntu ubirya ngo niho urushaho kugubwa neza, umubiri we ugubwa neza cyane. natwe rero biradusaba ngo n'ijambo ry'Imana turyumve, turisubiremo, twongere twumve, twongere dusenge, urisubiremo, wongere urisubiremo, bituma urushaho gukomera. rero turi kuri seri ivuga gukomeza, kudacika intege, kutarambika, kudashyira hasi, gukomeza. sinzi wabyita ngo iki wowe, perseverance cyangwa se don't give up, cyangwa sinzi ukuntu wabyita, ariko ni ukukubwira ngo ukomere, nturekure, ntushyire hasi, kuko wenda gutabarwa kwawe kuri hafi. mu kigeragezo uriho, mu cyifuzo wasengeraga se, gutabarwa kwawe kuba hafi. hari umuvugabutumwa nigeze kumva atanga ubuhamya avuga ati nta kintu nabonye umuntu asengera akiri mu bushake bw'Imana atacitse intege ngo abone kubona igisubizo. ndagira ngo nongere ngo ukomeze rero wowe uri gusenga, ngo ntucike intege, ntucirwe intege n'ibikangisho, ahubwo ukomere, kuko Uwiteka yumva gusenga kwawe kandi ku gihe gikwiriye azagusubiza. reka twumve gatoya ku mudamu umwe witwa Rusi na Naomi, cyangwa se Elimeleki na Naomi. inkuru zabo benshi murazizi, utazizi arareba mu gitabo cya Rusi. icyo gice cyose nako icyo gitabo cyose cya Rusi niho wumva amakuru ye. ndavuga gatoya ku kuntu Rusi mbese yanze kureka nyirabukwe. nibyo bintu turi buganireho gatoya, ukuntu Rusi yari Elimeleki ngo na Naomi bari bafite abana babiri. Elimeleki arapfa, nuko n'abana babo baza gupfa, ariko abana babo baza gupfa barashatse. umwe mu bakazana be rero yitwaga Rusi rero dusomye ku bice bibiri ubona ukuntu ngo umugabo wamaze gupfa ndetse n'uwa Orupa bamaze gupfa, nuko uriya mudamu nyirabukwe ashaka kwisubira mu gihugu cy'iwabo. asubiye mu gihugu cy'iwabo rero abakazana baramukurikira, baravuga bati ubona ko Naomi yari umwisiraheli, yari umuyuda cyangwa umuheburayo, ariko bariya bari abanyamahanga. nuko agiye gusubirayo rero baramubwira bati turagukurikira. bageze mu nzira arababwira ati ese murankurikira nzabamarira iki, ko niyo nabyara umwana atazabasha kuba umugabo wanyu, yazakura ryari akabasha kuba umugabo wanyu? kuko muri icyo gihe iyo umuntu yapfushaga umugabo we yashoboraga gushakwa na murumuna w'umugabo we. abona rero ko nta bandi bana afite, kandi abona ko atazabona abandi bana bashaka bo bakazana be. arababwira ati nimwisubirireyo. tubona ko uwitwa Orupa yahisemo gusubirayo, kuko abantu bose ntibagira imihamagaro imwe. harimo bamwe usanga bavuga ko yafashe umwanzuro mubi, ariko buri wese akora icyo ashoboye. ntabwo yari gukomeza kwihatira ku byo adashoboye, ahubwo yahisemo kugarukira aho ngaho, kandi nta kosa yakoze. ariko turebe kuri wa mudamu Rusi we, ubwo nyirabukwe yakomezaga kumuhata, aramubwira ati ubwo Orupa yari asubiyeyo, noneho Rusi arakomeza abwira Naomi abwira Rusi ati subirayo nawe, kuko mugenzi wawe yisubiriyeyo. reka dusome rero aya magambo ari muri Rusi ibice bibiri. igice cya mbere umurongo wa 16 niho nagira ngo dusome. ngo Rusi aramusubiza ati winyingingira kugusiga no gusubirayo ngo ne kugukurikira, kuko aho uzajya ariho nzajya, kandi aho uzarara ariho nzarara. ubwoko bwawe nibwo buzaba ubwoko bwanjye, Imana yawe niyo izaba Imana yanjye. aho uzagwa niho nzagwa bahampambe,
nihagira ikizantandukanya nawe atari urupfu, Uwiteka azabimpore ndetse bikabije. Ngo abonye yuko amaramaje kujyana nawe, arorera kubimubwira. Amen. Ubwo Nawomi rero yakomezaga kwinginga Rusi ngo nasubireyo, nave niyisubirireyo, ariko ngo Rusi aramumaramariza aramubwira ati uyu mabukwe ntago ndi busubireyo. Aramubwira ati wikomeza kunyingingira kugusiga, ahubwo aho uzajya niho nzajya, aho uzarara niho nzarara, aho uzagwa niho nzagwa. Ati nindamuka ndetse n'iri sezerano, ati Imana izabimpore ndetse bikabije. Nuko ngo abonye ko amaramaje, ngo aramureka. Niho nakuye iryo jambo ngo kumaramaza. Donc kumaramaza mu kintu uri gusengera uvuga uti ndamaramaje, Uwiteka ni njyewe nawe, Uwiteka ni wowe nshaka ko unyereka kugira neza kwawe, kandi umaramaze mu gukurikira Imana. Ibikangisho bizaboneka kuko urabona ko Rusi yaramaze gupfusha umugabo we, ndetse nyirabukwe yarashaje, ariko ngo aravuga ngo nawingingira kugusiga, nzagumana nawe, nzagendana nawe. Ndabwira umudamu uwamenye Imana ngo ibirushya byose byaba biriho, ntureke Imana, ugumane n'Imana, umaramaze kugendana n'Imana, kuko ubu ntahandi haba amahoro, ntahandi haba umunezero, ntahandi haba ibyishimo uretse muri iyo Mana. Iyo Mana narayibonye njyewe. Njya nkunze kuvuga ngo ntabwo nyibwirwa, narayibonye. Simvuga ngo nayibonye n'amaso nayikozeho cyangwa nagize, ariko nabonye imirimo yayo, bituma mvuga nturi Imana, uko byagenda kose sinzakuvaho. Petero ni wavuze ngo se ngo twakuvaho tukajya hehe, ko ari ufite amagambo y'ubugingo. Nanjye narayibonye. Nabonye, ndibuka igihe kimwe narindi nigaga mu Rwanda, nigaga secondaire. Nuko ubwo nari ndi kujya ku ishuri, nari nteze, urabona kuri kiriya gihe cya kera, ariko ntekeza nuba nuko iyo umuntu yajyaga ku ishuri wategaga ziriya modoka zajyagamo abantu 18, twazitaga taxi, ariko ubu sinzi ukuntu musigaye muzita. Nuko turagenda, nayo mfite agakapu. Urazi icyo gihe ntabwo twebwe twagiraga tuno dusakoshi dutoya umuntu agendana, ibintu byose twabipakiraga mu gikapu. Nuko turagenda, ndayitega imodoka, turagenda. Urabona abantu bamwe bagendaga binjira, abandi bavamo, abandi binjira, abandi bavamo. Ngeze hagati rero umuntu avamo, avuyemo, iyo wavagamo ntekeza ko nuba ariko biri, wagendaga ukabwira convoyeur akaguhereza igikapu cyawe ukagenda. Noneho umuntu rero wari wambonye ninjira, sinzi uko byagenze, aragenda abwira convoyeur ngo amuhe igikapu, amuha icyo gikapu cyanjye. Nuko ndagenda, ngiye kuvamo, ngiye kwaka igikapu cyanjye, convoyeur arambwira ati nta gikapu donc ndagishaka ndakibura. Mubwiye uko cyari kimeze, arambwira ati ndimenye umuntu wagitwaye. Arambwira ati uwo muntu wagitwaye nza ahantu yaviriyemo, reka tujyane mpakugeze, none ushakishije kumubona. Ariko kubera ko muri zira modoka nyine abantu babaga ari bakeya, washoboraga, iyo mwabaga mwagendanye urugendo rurerure, wabaga wibuka visage y'umuntu. Yaramudekirivye, ambwira umuntu wagikuyemo, wagitwaye, numva mubonye namumenye. Aranjyana rero angeza aho hantu, ahansiga. Ahansize ubwo na hantu sinari mazi, nta muntu nari mazi, yarahansize. Njya mu isoko, ari habereye isoko, ndamubwira nti nako ndagenda ndareba ko nabona umuntu, ndamubura. Ndibuka ikintu nakoze, naragiye mfukama hasi ndasenga, senga Imana, ndavuga nti Imana, muri icyo gikapu harimo, nari ngiye ku ishuri, urumva ku ishuri haba harimo minervare, harimo amakayi, haba harimo za uniforme, haba harimo ibikoresho byo ku ishuri byose biba birimo, mbese nta kugira ngo uzabone ibindi byabaga bigoye. Ndagenda ndapfukama rero mbwira Imana, ni Imana, ibindi byose ubyihore, ariko nkeneye Bibiliya yanjye, kuko na Bibiliya yanjye niyo yarimo. Buri Imana rero uzayitegere ku ijambo ryayo. Nuko ndagenda, ubwo ndasenga, ndapfukama hasi aho ngaho mu byatsi, ndasenga, ndangije ndagenda. Sinzi niba hari amafaranga make nari mfite, ndayategesha, njya gucumbika ahantu nari nzi hari ishuri hafi aho ngaho, naho nari narahize.
nuko bukeye ndakomeza ndagenda njya aho nari ngiye. Icyaje gutangaza rero, ndimo ngaruka nyuma y'iminsi 2 ngaruka, tugeze aho hantu nari ndi umuntu wantwara igikapu yarari, tuhageze ubwo nari ndi muri bisi, sinzi ukuntu narebye mu idirishya gutya ngiye kubona mbona umuntu ufite cya gikapu cyanjye uko cyari kimeze kose, mbona umuntu aragifite ku rutugu, mpita mpagarika bisi ndavuga ni muhagarare mbonye ibintu byanjye umuntu wabifashe. Nuko baransiga aho ngaho ndagenda njya kubwira uwo muntu ndamubwira iki gikapu ni icyanjye ni wagitwaye. Cyaje kuntera agahinda rero nuko yari ari kumwe na mama we, ni umudamu wari uvuye i Kigali kwa kundi umuntu bajyaga gukora i Kigali yataha nyine akatahana nk'utuntu akabwira agiye kwereka mu rugo ko yazanye ibintu. Umubyeyi we yaramuherekeje rero ngo asubire i Kigali yikoreye n'ako gakapu n'iki byose, n'icyo gikapu cyanjye yari yatwaye. Nuko rero uwo mukecuru ubwo nyine byaragahinda kubera ko nahise ngenda ndamubwira ni igikapu ni cyanjye, ari kumwe n'umukobwa we kandi ni ku musozi yari atuyeho. Urumva abantu barabibonye ko nyine umukobwa we yari yibye. Nuko umukobwa rero ndamubwira ni ibyanjye, aramubwira ngo mbwira, atangira kujya impaka. Ndababwira ni murebe mu gikapu murasangamo ibi n'ibi, bafunguye basanga nibyo, igikapu barakimpa. Nuko cyakosa kuko Imana yari nyeretse ukuboko kwayo, kuko Imana yari intabaye. Harimo bimwe yari yakuyemo amafaranga, bimwe yari yabisize mu rugo. Ndamubwira nti kuba Imana gusa iyumvise gusenga kwanjye ikaba inkoreye iki gitangaza nkabibona, ibindi byose byasigaye nta kibazo nabyihorere. Ubwo mpita mureka yurira taxi aragenda, nanjye ntegereza indi ikurikiraho. Nuko nanjye ndagenda nigera nkubwire ngo ntucike intege. Imana usenga niba uyubaha mu gihe gikwiriye izakwereka kugira neza kwayo, izakwereka ukuboko kwayo. Madamu, mukobwa, ntucike intege n'ibigusha ubone iruhande rwawe. Ntucike intege nuko utari kubona inzira. Uwiteka wagucunguye ashobora yakubonera inzira, akubonera igisubizo. Imana rero tugenda tuyibona mu bitangaza, bigatuma wumva uvuga uti iyi Mana nayibonye kirya gihe n'ubu ngubu nayibona. Nawe ufite aho wayibonye, ufite igitangaza yagukorera, avuga uti iyi ni Imana. Ntucike intege rero, yabanye nawe muri biriya, izakomeza kubana nawe no mu bisigaye. Uwiteka kugire neza, agukomeze. Nagira ngo nongere nkwibutse ngo turi hafi gutangira seri yo gusenga, ngo dusabe umwuka wera azabane natwe, azatwigishe, azatuyobore. Kuko umwuka wera iyo ufite arakuyobora, arakuneshereza, arakwigisha. Wajya kunyura inzira itariyo akagukangura akakubwira ati rehoya nyura ahangaha, iyi niyo nzira. Tuzakomeza rero tuganira. Ndakusaba nkwinginga ngo niba utarakora subscribe uyikore, niba utarakora sinzi mu Kinyarwanda tubyita ngo kwiyandikisha kuri iyo chaîne cyangwa se gukora abonoma, kwiyabonesha kuri iyo chaîne, ubikore kandi udufashe no kubimenyesha abandi. Ndifuza ko rwose tuba abantu buzura umwuka wera. Wowe utazi iby'umwuka wera ibyo ari byo tuzagusobanurira, kandi wowe ufite ikintu ushaka gusobanuza uzatwandikire, tuzagusobanurira. Cyangwa ibyo tutazi tusaba abandi babidufashe. Kandi wowe ufite icyifuzo kikugoye uvuga uti nanjye nkeneye ko mumfasha, nkeneye ko mumfasha gusenga, nkeneye ko mungira inama, nkeneye ko ibingibi birangoye, tubereho kugira ngo dufashanye, kuko iwacu ni mu ijuru kandi ntawigira. Hari umuturanyi twari duturanye wajyaga bamwitaga ntawigira. Rero ntawigira, twese mu rugendo turafashanya. Icyo nafite ukakima, icyo udafite ngifite nkakiguha, tugasengerana, tukajya inama. Hari igihe ikigeragezo kikubaho kubera ko ugifite wenyine, ariko wagiha n'abandi ngo bagufashe cyangwa bakugira inama, ugasanga kirushijeho koroha. Rero dufatanye, kandi Uwiteka aguha umugisha wowe wamaze kwiyandikisha, kandi udushakira n'abandi kugira ngo dufashanye muri uru rugendo, dufashanye muri ubu buzima, tuzagere mu ijuru. Atari ukugera mu ijuru ntacyo byaba bitumariye kuba twaramenye Imana. Ndifuza rero ko abo turi kumwe mu by'ukuri tuzagerana mu ijuru.
Uwiteka abahe umugisha. Reka nsenge mu izina rya Yesu. Data mwiza, nongeye gusengera umuntu wese ukwifuza, umuntu wese uri kuruha, umuntu wese ufite intambara zitari zimwe, umuntu wese isi imwereka ko nta inzira iri, ndamusengera Mwami ngo umugire neza. Nk'uko uriya Rusi yavuze ati nta winyingingira kugusiga, aho uzajya niho nzajya. Ndasenga Mwami Imana yanjye kugira ngo ukomeze umuntu wari ufite mu mutima we inzira za nyamugirya nino, ahubwo umukomeze akomere kuri wowe mu izina rya Yesu Kristo, akwigiraho kuko uri umugwaneza. Urakoze Mwami kutabara buri wese ugutabaje, urakoze kutabara umukobwa ugutabaje, utabara umugore ugukeneye muri ibi bihe bya none, muri ibi bihe biruhije. Mwami ukomeze buri wese, nanjye ungire neza. Mwami ubwami bwawe buze. Mwami dufatanye na bene data tuzagere mu bwami bwawe. Urakoze kudukomeza kandi utwigisha kandi uduhindura ibikoresho wishimira. Cyubahiro n'ubutware by'Imana mu izina rya Yesu. Amen. Amen.